Murabizi ko nta dutapeze bavuze ko twari dufite ku rwego rw'igihugu
niyo mpamvu turi muri icyo gikorwa kugira ngo tugitangire tugihereye umunsi tumenye abavuzi gakondo abarimo aho bakorera ababayoboye mu turere turi kumwe na Samweli Akimana ukuriye abavuzi gakondo mu karere ka Gicumbi turi kumwe n'umuvuzi gakondo nawe araza kubibwira ubimazemo igihe wabigize umwuga mu by'ukuri twasanze bafite urugero rwiza bafite komite guhera ku rwego rw'umurenge ku rwego rw'akarere ku rwego rw'utugari ariko yatubwiye ko agenda gushyiraho ku nzego z'umudugudu ni akarere twagezemo turishima tubona ko harimo ubuyobozi bufite icyerekezo cy'ubuvuzi gakondo cy'ejo heza hazaza reka na Samweli nawe agira icyo ababwira ukuriye akarere yego nitwa Akimana Samweli akarere abavuzi gakondo mu karere ka Gicumbi ngira ngo nk'uko wabibonye hari icyerekezo kizima nkurikije uko nabonye cyangwa se numvise amatwara y'umuyobozi wacu mu gihe gishize twabayeho dusa n'inzererezi ariko turebye uko bimeze hari icyerekezo turafite ubuyobozi nk'uko yakubwiye mu rwego rw'akarere urwego rw'umurenge abaduhagarariye urwego rw'akagari abaduhagarariye 17 z'ukwa 7 tuzatora abayobozi b'urwego rw'imidugudu kugira ngo icyabaye kidasanzwe umunsi umwe turahe tukimenye dutanze raporo no ku gihugu muri make ni ko bimeze rero Samweli hari byinshi twifuza kugira ngo tugereho dukeneye imirima imiti iri kugenda ikomeza kuducika bavuze ko mugiye gutangira kuyishyiraho kandi natwe ku cyicaro dufite gahunda yo kugira ngo dushishikarize abavuzi gakondo bari bose mu gihugu bagire imiti mu rwego rwo kubungabunga ibidukikije ndetse n'umwuga wacu uzarambe kuko turifuza kuzamura mpaka umwuga wacu karemano ibimera byacu tuba dufite tukabisigasira bizadufasha kuba twavura ubuziraherezo ariko nanone gatore nawe izina ry'ibisiriro ryatubwira uko ubuvuzi gakondo we abubona ese ibimera byabikwa inaha mwabona nko kubishyiramo murakoze ubutaka bwaboneka kuko n'aho dutuye munadusuye murasanga dufite imirima itandukanye dufite imyuga y'ibikakarubamba dufite ubutaka buhagije kandi mudusuye murabona n'igisuna kirahari imiti irahari ubuvuzi gakondo kugeza uyu munsi urabona gufata icyerekezo muri iki gihe ndabona ko gufata intera nziza kuko urabona mu bihe bishize abavuzi gakondo wasangaga nta gaciro dufite ariko ubu ngubu magingo dufite uruvugiro batwitaga abarozi abapfumu ariko n'ubu ngubu turi kugenda tubona agaciro aho leta iratuzirikana nta kutagira ni umubyeyi mu by'ukuri si kuvura indwara murakoze ubundi njyewe bazi ko nkunda kuvura indwara ya mibe ni indwara y'igifu na ya yindi inzibyi bya bisebye umuntu amazina yanjye nubwo banzi ku izina rya Tumatoni nitwa Rugambwa Jean Maurice izina ryanjye bwite ubundi nkorera hano mu mujyi wa Byumba haba ntuye mu murenge wa Byumba mu kagari ka hano ka Gacurabwenge hano muri Gashaka rero uvuze gakondo nk'uko uriya karere cyangwa se uyu Rugambwa abivuga ni ubuvuzi gakondo twifuza ko bujya ku kigero gishimishije buvuye aho bwari muri buvuye aho muri uyu munsi twifuza gutunganya iyo miti twifuza kugira ubuvugizi kubakorera ubuvugizi ku buryo ubuvuzi gakondo ku isi yose bumenyekana abantu bakajya mu mahugurwa atandukanye mu bihugu byo hanze tukareba ubuvuzi gakondo bwabo uko bumeze kuri 31 dufite umunsi mukuru nibwo tuzerekana ubuvuzi gakondo isura bufite mu mezi atatu tuzaba dukoze icyerekezo dufite ariko natwe dufite imihigo twifuza kuzahiga kuri uwo munsi bitewe n'abayobozi bayoboye uturere ko twabahaye isuzumabikorwa ryo kugira ngo turebe ubuvuzi gakondo aho buri rero akarere ka Gicumbi kangereka isura nziza kangeretse icyerekezo kizima umuyobozi waho ndetse na komite bafatanyije ni ukuri mwagize neza cyane mukomerezaho ubuvuzi gakondo mwangeretse ko ari icyerekezo mubuganishaho ndetse isuzumabikorwa ryawe twarishimye dukomeza twavansa tujye n'ahandi ejo tuzajya Rwindo dukomeze tujye Gakenke ubu twatangiye intara y'iburasirazuba intara y'amajyaruguru tuzavamo twinjira mu majyepfo n'iburengerazuba tuzajya dukomeza kubamenyesha aho tunyura hose ariko Samweli Akimana wakoze cyane.
Abishimye natwe. Sawa sawa. Bose pe. Komereza mu komereza. Ibaruwa
ehe icyicaro gikuru nibarura ririmo gukorwa mu gihugu hose byatangiye tariki 16 z'ukwa gatanu 2019 kugeza tariki 11 z'ukwa karindwi 2019 perezida w'ihuriro ry'abavuzi gakondo mu Rwanda Nyirahabineza Jeti umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ngo ni bose umuyobozi w'umudugudu ni bose ariko iyandikiwe gitifu umurenge urumva noneho rero uru ni urutonde turi busige namwe hano aba ni abagize komite iyi ni komite yose twahita tuyishyira ku mugereka iri mu karere y'abavuzi gakondo dusigaye noneho ni ukuvuga ngo ubuvuzi gakondo ntabwo ari ubwanjye ni ubwa banza umenye ko uwo mubiri utuma yihagarika umenye ko urwungano umuntu agira amarangahe amarara amoko angahe amarara amoko angahe amara manini amara iki umuganga uvuze ngo ngwire muri mana matovu cyarangije igihe cyari cyemewe ariko twebwe nta kizaba kikoze gutyo kirimo n'ifoto ariko tuzashyiraho turiya tuntu two kwiranga muntu byose byarangiye iki ni kimwe kibisezo gusa kinabwo uri mu kizuru kiriya mukecuru yerekanye ikiherezaho gato iki ni kimwe kibisezo iki ngiki cyo nicyo urajye uduhereza ntacyo niba ugifite cyangwa cyo kugaruka amafaranga icyo urajye udusigira kugira ngo tumenye ko uri mushyashya oya kiro kigumana n'ikibisa kumusa iki iki nicyo urajye uduha ikindi bababwiraga ko ari amahugurwa wakoze amahugurwa mbere yo kukiguha wabanje kuyakora aha twagiye noneho icyo cyangombwa kizaba kivuye ku cyicaro gipimwe kirebwe neza yuko kivuye iwacu noneho n'ikarita nayo niko bizajya bigenda icyo cyangombwa turaguha kimeze nka tuzaguha uzagikoresha imyaka yanjye nzaba nkiri ku buyobozi nta kindi uzongera kugura kizishyurwa 1,500,000 reka tutabaciye amafaranga twabona ibyo dushyira mu rugaga ubundi ubu muratse mbabwira gashya ikarita ni 13,000 ubona umusanzu mwari buwuzi ko ariko igupfa ariko ubu umuvuzi gakondo agomba kuzishyura 50,000 kwemererwa kuvurira ku butaka bwawe agomba kujya mu rugaga dukeneye ikibanza dukeneye ibindi byose ntabwo dukeneye kubaho w'inzererezi ibyo kandi bigomba kuva muri ayo mafaranga y'icyo cyangombwa umunyamahanga ishyira 300,000 kugira ngo avurire ku butaka bw'u Rwanda noneho umuntu mushyashya yishyura 13,000 akazatanga 100,000 icyangombwa kikwemerera gucuruza imiti ni 100,000 abandi rero ntabwo turamenya uko ameze ariko ibi ndi kubiteganya yuko ibyo 50,000 uzishyura birimo kuba uyu munsi wenda ndabiteganya nk'umwaka umwe ubundi umuntu utarinje mu buvuzi gakondo kugira ngo uzinjiremo uzajya wishyura miliyoni nk'iyo abavoka bishyura miliyoni kugira ngo wemere kuba umuvuzi gakondo ubu mwebwe mufite amahirwe yo kuba murimo n'icyatumye akajagari kabibamo abantu ntibabihe agaciro ni n'imfu n'ifu ya buri munsi ya buri kanya miliyoni nibwo uzagira agaciro wuvura kwinjira mu rugaga rwawe hari utavuga akajuta hari n'usinzira ntabona amaso agapfa bitewe n'uko mubwari sibyo noneho rero ayo mahugurwa niyo dukeneye tukamenya ngo nyababyeyi ifite ikibazo yabiteye sibyo tukamenya ngo uruti rw'umugongo amadiski ziriya korone veritiburari ruriya ruti rw'umugongo iyo rwagize ikibazo umuntu ni ibihe bimenyetso agaragaza sibyo tukamenya ngo imitsi y'amaneri siyatike ni iyihe iriya mitsi ishobora gutera paralizi iriya mitsi ishobora gutuma uticara iriya mitsi ishobora gutuma ugenda wunamye kandi waragendaga wemye iyo yagize ikibazo ni iyihe iyi ngiyi iproteje umugongo ibiri imanuka ikaza ikagera hano ku dutsinsi tukamenya uburyo twakwereka ku buryo uzajya uyivuga hakenewe kugira ngo tumenye umuntu icyo ari cyo sibyo tukamenya ibyo bintu uko byavura murimo n'abahanga bakomeye kuba muvura ibintu mutazi aho biherereye mutazi akamaro kabyo tukamenya ngo umugore ubyara zivamo byaba biterwa n'iki ese yaba ari umura we woroshye
indi imaze kuremerera wamura urifungura ese kubivamo numubura mubize Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Ariko umugore yangiraga imbere aje kubyara naravuga ngo sinzabyara ngende cyabyara afite abana batoya ko nari narabitinye abo barabizi ifite umwana w'umwaka n'igice hari ububabare umugore agira ukabona umugabo aje yifashe mu bifuka aravugira umugore gito cyamuraje noneho wareba ukuntu umugore atakibasha guhagarara ngo agende ku maguru yabaye nk'umukaratika ukajya kubyara imyenda yose wayibazemo ukamurekera hari uti ugenda garuka gupimire ugeze kuri gatandatu yewe ugenda uti wowe ndumva rwose bimeze nabi muganga mfashe wapima ugasanga ntagize igihe cyo kubyara ariko kubera ukuntu yacitse imbaraga akabaho n'uwisabiye ngo nibambage kandi yari kubyara neza nimureke ubuvuzi gakondo tumukore tumufunze tumukore tumushaka tumukorane imbabazi n'urukundo noneho tunabunoze numenyekana mu kagari wowe ndashaka ngo perezida nagaruka w'akarere mutore abavuzi gakondo kugera ku rwego rw'umudugudu mu mudugudu niba urimo wenyine bazakugira perezida bazakugira perezida w'abavuzi gakondo mu mudugudu tuye nitwubake fondasiyo hasi bizadufasha gukomera kuri iyetaje abazakuhesa uzabirusekuruza no kwigisha abandi mugahura n'abantu bakabavuze gakondo amen iyi nzu ikomejwe na fondasiyo yicaye iyi fondasiyo rero nitumye tuza hano hejuru hasi ni hadakomera urwego rw'igihugu tuzakomera hasi ni hadakomera uyu wa karere ntago azakomera dukeneye ku mudugudu ku kagari ku murenge ku karere ku ntara ku gihugu zisunze kuko zagenda zizamuka niko gukomera kwanyu noneho rero ni ukuvuga ngo icyangombwa tugiye kuguha ni icyangombwa kizaba gisomwa n'imashini yacu ntabwo ari bya bipapuro harimo ababisikurutse bagangirije nk'ingo mbere ku gipapuro tugenda tubona wenda namwe harimo ababifitemo ngenda tubona abantu bababwiye uburyo bagomba kwigura ukabona ibyangombwa dore nk'iki ngiki kibera nibyo twagiye tubona icya minisiteri y'ubuzima kitagira telefoni telefoni iriho aba nabo babyesikurutse bishyura 70 n'abakiriya urabona ko ni minisiteri y'ubuzima ni Mukashyirakera Venansiya nta nimero ya telefoni urareba ko nta nimero ya telefoni ntaho waba arizi minisiteri y'ubuzima nta kashiriho isinya bashyiraho umuntu yarangiza akaza akakiguha ngo ni minisiteri y'ubuzima ikitazi twe rero tuzaguha icyangombwa kimeze gutya ntabwo kizaba giteye gutya turabatera amatsiko sudani wakoze yahe twari urakivuga rwose abita baje ari mu kabande bose basigaye abaganga bakuru nakoranaga no mu mahanga ngeze n'ahandi ngenda mu bihugu byo hano kuza bakareba kuri santire de sante n'umwe n'i kigali na kigali ni amahugurwa yavugaga ku biki amahugurwa y'abatasa nka gihabwa ubuvuzi bwa gihabwa kuko sinavuga ngo mvuga ko cyangwa mvuga ibintu yego icyo ari cyo cyose mwakoze amahugurwa y'umubyaza ubuvuzi indwara imyijima imbasa bakubwira uburyo wabivura kubyaza naratinze naho abaganga babaga narahageze natunze abarwayi baraza imodoka ziraza iki ziraza bizamo nanone biza kuza nk'uko bivuga ko haza kuza n'ishyaka y'ibintu nakoraga
babona mfite amafaranga nari maje no gutsindisha abana babiri mu mashuri abantu barabivanga cyane bose n'abaturage barahari nari mfite amafaranga na kuti sitaso uvuga ngo guca amafaranga ntabwo nigeze guca amafaranga umuntu amafaranga cyangwa makumyabiri ariko nakuze amafaranga baje kukugira ishyamba bati biriya bintu akora se umuntu w'umuturage niya umurozi w'agahubwo abantu uwo arabyaza abagore bakaza ibitaro bakaboha ibyibo bakaboha ibirago iwanjye mfite ku muhanda amaze imyaka umunani ifite narahawe akarere ka ubu nta muntu kibona iwawe unabyaje ntibana unabyaza bakakujyana kuko n'abaganga n'ibyuma hano barampamagara oya ku bitaro ho bamuhamagara naniranye rwose mfite telefoni barampamagara ubyaza nibyo tutemerewe ariko imiti y'umubyeyi yabyara urakoze cyane uriya mukecuru niwe watubwiye ko yakoze amahugurwa I Kigali. Naye warayakoze ihangano twereka ahantu umutima uba umutima uba hehe haguruka ihangano haguruka hakore rwose buriya se akenshi ugiye nkukureba umuntu uko rwose umwana ameze nabi umutima waba uterera mu ruhe ruhande cyangwa se umuntu ugiye nko kumupima impyiko ziba he umwijima uri hano bereka abantu ariko banarebe naho urwagashya ruba he narwo ruba hano hafimije yababyeyi bahe igifu kibahe igifu kibahe aha umukecuru nawe yakoze amahugurwa aha undi nawe natubwire maramatoya amarike maramarina amarike nawe banza wibaze uti iyo umuntu yariye hari n'indamukanyo babwiraga abantu bati muranyamukanyara siko bajyaga babwira abantu babyaye ubuzima bw'umuntu bushingiye hariya kwituma no kwihagarika amara manini n'amato amariye murumva ko kuvura kwanyu kuri hasi cyane yewe hari igihe njya ndeba amahugurwa yakozwe nkababara cyane noneho nkanavuga nti igituma abantu benshi bashobora kuba banagihuzagurika mu kuvura ni uko batize umuntu bamuhugurwe na etajeri urumva ari ibyo n'akabati na ka etajeri nabyo kandi binaniwe hari icyo bita onurayini ubutaha ntabwo tuzongera kugaruka kuba bari imyirondoro yawe barakubaza fotokopi yawe turi bufate n'iyizabihura n'ibiri ku irangamuntu na sori n'ibiri ku ikarita usaba utunze ba bantu babaca hirya no hino ku ruhande bakaza bakababwira ngo ibyo aribyo byose ngo ubigenje gutya byagenda gutya abo bantu ntabwo tubakeneye niba navuye hano wamvuye kuki utahamagara wubaze ikibazo kuki utahamagariye kuri kuri kumwe bw'ikibazo kuki utabanza kubwira abayobozi banjye kuko ni abafunze kabisa utaza kubyereka n'abakuri imbere uburyo buhari kuva mu buyobozi bwanyu ubuyobozi bwubashye nta wundi muntu kwinjirana dufite ibyangombwa hano abantu twagiye tunyura bo twasanga abana yego mutoza abana reka nze mutoza abana umushakire ibyangombwa uzamushyiremo ufite ibyangombwa bye utangire umutoza umuti uko yakwakira abantu udahari ntabwo uzashyiramo umuntu utari umuvuzi gakondo ngo dukunde
ikindi amavuriro abiri niyemewe ni rimwe ryonyine ugomba kujya burimo cyangwa se wasizemo n'umukozi yego ikibazo abana turabafite kuko birumvikana ariko ikibazo dufite abana bikigihe ni indangare iyo wanabimwe mubwira uti ngwino mbikwirikira arashaka kujya kwirebera televiziyo ushobora kumva uti ngiye kunzanira na kiriya gitungo gikukizamo hari ikibazo rero cy'ukuntu ababyeyi tubingana nk'ubu ndamufite nigeze no kumujyana i Kigali kuri 31 ngira ngo ndibe ko zatinyuka ariko yaranze yabaye ingabo ubona ko twabigenza dute mu gihe abana baba batakumvira igihugu gikumvira rero uzangaja turabafite bagomba kwangazwa nk'ubu waba bishoboye na bimwe ariko ikibazo abana dufite muri iki gihe ni indangara tugiye kuzanabisaba nabyo kugira ngo amahugurwa n'abana bajye bayabona bayakeneye ababyeyi abana banyu hari uburyo umwana ashobora kukunanira ariko yakumva hanze amahugurwa yabayeho ukabona agizemo akantu k'agatege mu by'ukuri hari ibintu byateye mu by'iterambere abana iterambere baritwara uko ritari bamwe n'abana bacu bimaze kubangiza akumva ko ari ukujya mu mupira muri televiziyo ari ukwiga gusa kandi buryo kwiga ni ukwigana ni ubumenyi buza bwiyongera ku bwenge karemano sibyo abana bacu bagiye kwicwa n'ibiyobyabwenge ushobora no kubana mu nzu wowe ntuzabimenye ariko ukazashiduka yafashwe yagiye mu mageragere wibwira ngo ufite umuntu mu nzu birasaba kugira ngo ujye mubiyegereza mubaganirize ariko icyo nababwira cyo ufite intambara z'abana zirakomeye zirahari abana bari hanze barakunda icyo gihe hazabaho muri wa bana bawe harushaho kubikunda ubu ntabwo ari na ngombwa yuko ari uwawe gusa n'ubu njyewe nabikoye kuri nyoko kubyara amaso ariko mama ntabwo nawe yari abizi ariko ntiyarabizi kuko njyewe nabizi ntagiye ntavuga ni uwo bishoboye ntazi wabinyegiye ariko ugasanga ugomba kumva ubutumwa bwo kubikunda bizagenda rero